Ushaka iki? Mbwira, urifuza iki? Mbwira, vuga vuba, abakurambere bari kurakara. Umva nyine nkubwire. Mbwira. Umva nyine ikibazo mfite. Ariko numva ubu uranyumva, uri kunyumva? Vuga, vuga. Ikibazo mfite ni ukuvuga hari agakobwa, si nawe ko ndeba utoroshye. Mbwira. Hari agakobwa kanzengereje nyine, kangendera ku mugabo. Umugabo wanjye Abakurambere ntagitaha. babyumvishe, Gusa vuga. urimo urakabona ku gakobwa. Agakobwa gashaka Ntabwo kugutwara mbeshya. umugabo. Vuga, mbwira. Yego nyine, ni uko nguko, nicyo kibazo mfite. Abakurambere babyumvishije. Vuga, nta kindi. Ni agakobwa, ni Ni agakobwa. agakobwa. Bakurambere. N'abandi bose bace ku mugabo wanjye, n'abandi bose bace ku mugabo wanjye, musigarane wenyine. Umugabo wawe. Iyi nshaka kumusigarana njyenyine. Cira hano. Rwose. Cira hano gatatu, ciramo hano, cira, cira, cira. Bakurambere, bakurambere, mwabibonye? Mumufashe, bari kumbwira. Mbwira, mbwira. Ni abakobwa niyamye ku mugabo wanjye, nicyo kibazo mfite. Abakurambere bari kunsubiza. Mbwira, akora iki? Akora iki? Bakurambere, akora iki? Akora iki? Umugabo wanjye ni umushoferi. Umugabo wawe ni umushoferi. Ibyo abakurambere bagutegeka Aho ugomba nshaka kubikora. kunzira bose rwose Ugomba bamukure. kubikora. Mbwira. Sinakubwiye ikibazo mfite koko? Ikibazo mfite n'umugabo wanjye bagiye gutwara rwose. Dige, dige, dige. Ibintu bisaba witeguye kubitanga. Ibiki se? Ibiki? Ibyo bisaba. Ibyo ari byo byose rwose nabitanga. Dige, dige, dige. Yondaka, yondana, yondeka, yondana. Witeguye kubitanga? Yego. Witeguye Rwose kubitanga? ndabyiteguye Fata, rwose, icyo ari cyo. Fata aho ngaho, aho ngaho. Abakurambere muri fuza iki? Barashaka, barashaka. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Ndimo ndakumva rwose. Barashaka abakurambere. Abakurambere murashaka iki? Ngo barashaka ubwanwa bw'urushishi. Yanjye, we. Ubwanwa bw'urushishi, ubwanwa bw'urushishi. Noneho ndabukura hepfo? Ugomba kububona, incakwasi, igikeri. Ase ubu koko Bakurambere, mwambabariye mbwira. mukanyorohereza Yego. koko? Yego. Basi muntu Igikeri. mibiri, mumbabarire muntu mibiri. Basi ibyo bintu biragoranye. Amacanshwe y'igikeri uzayabona, amacanshwe y'igikeri. Munyorohereze ni ukuri. Ugomba Ndaremerewe. kuyabona. Mumbabarire, ndaremerewe. Kugira ngo ibyo bintu ugomba kuyabona kugira ngo Ibyo bintu biragoye. bigukorere. Iki kindi, bakurambere, genda ukore uko ushoboye ibyo bintu bibone. Genda, genda batararakara. Ndumva nta yandi mahitamo, ndakora iyo ubwabo ninshaka rero Genda. yabona, ariko ndabibona. Bizane. Ndakora iyo bwabaga pe, ndabibona. Ndaguturi rero uzabikura he? Ndagufeze, ariko Mana yanjye, genda uzagaruka umbwira iki ko ibyo bintu ngutumye utabibona, Diana? Kiri gute se? Nari. Ntaho mperutse kabisa. Sha, wahora n'iki? Mba ndaho nigunze n'agahinda kenshi. Bivuga gute man? Hano ko mpahura buri munsi? Buhari uze wawangiriza aho umugabo wanjye agereza ngo ubuhari, nabuze umugabo, nawe ngo ubuhari wambara irungu. Wabuze umugabo? Sha, byihorere. Umugabo wawe se? Ntabwo nyimubona, yaba yagiye isafari, isafari, isafari yabaye isafari, ubu narumiwe nyine. Ntumbwire. Yego ko nageze aho Ariko ngaho. nanone iyo ari safari aba ari safari, nashaka kujya guhiga. Ariko urasetsa. Uko watuje njye sinabyihanganira. Nageze aho ngaho, njya mu bapfumu hambere barantuburira, aha Mu kabiri, bapfumu? ubu nagiye aha gatatu. Yego. Ase ubu wakwicara gutya bikazagenda ute? Mu Hanze bapfumu. hari abana baba bakanuye, baba bazi akazi, baba barasigiwe imiti n'iwabo, twe turi aho twasamye. Mbabarire, nagiye gushakisha sinazabivamo. Ubu wagiye mu bapfumu? Kandi mubwira ko wa gatatu nagiye, uwa mbere yarantubire sinabyo, ariko n'uwo nahuye nawe shashobora kuba arenze. Ku ntego. Niko bimeze. Wirambwiye ni mu muryango wabo nibyo bakora, n'uruhinja ruvuka rubizi. Ruzikuraga se? Ahubwo wowe ntabwo ubizi. Gusa wowe ukabyara we, noneho ibintu bantumye nimba cyabibona mbikubwiye waseka ugapfa. Ibiki se? Ibintu bantumye nyine kugira ngo umuti ukorwe neza. None watwaye umugabo wawe uramuzi? Ase ubu wowe wayoberwa ugutwara? Hari akishinanisha duturanye kuri butike, iyo yaje, iyo tujyanye tugiye nko kwishyura ibintu nafashe, mbona kameze ngo ibere mu kirere ngo. Arumiwe. Umva sha, zihorere. Ubwo rero nyine ngo keretse nabyanditse ahantu ngo nimba ari amarira y'igikeri, ngo ubu ucako ahabwa iki, ubu biransaba nyine ndebe ahantu nabyanditse kugira ngo mbikubwire neza. Ese ibyo bintu uzabikura we? Nzabikura he kandi? Ahubwo mu bintu byanzanye ngira ngo nyine umfashe. Ariko muza uriya mukozi wanjye yigira bamenya, buriya hari utuntu ashobora kuvumbura kuri ibyo. Nyine n'ubundi mu bintu byanzanye mba naza tumubaze. Arajya kuza nawe namaze gusoma ibyo aribyo, nagombye kubyandika ahantu ngo incakwaha z'igikeri, ariko wowe abagabo batarabuze bande tayari. Uburyo najya mu bapfumu. Aho kugira ngo umukozi agenda amvugagura nkawe uzana umwe basimburana, nzemera ngende murogesha apfe cyangwa aze yicare mubone. Kambaye. Siko wabyibagiwe? To. Cyane ko n'amafaranga yamaze Toto! kwizigama yatubeshaho. Urahishije we Toto, umva hano, ugize ngo Toto we ntagiye kuzansaza. Umva, ahubwo uri kumva njyewe reka ngende nivuganire nawe utanyumviriza. Oya, reka. Ndabazi njye, nta muntu nizera guma. Se waretse nkamukura? Kanjye kwishakira umuti w'umugabo wanjye. Abantu b'iki gihe nawe wabona ujya umugeraho ko mbona utari shyashya. Kambayeho noneho. Tonto. Yo. Bamubwire wanjye. Ndahano, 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 ndahano. Mva nyine nkubwire ukuntu bimeze. Hari deal nagiyemo. Wagiyemo? Yego. Irimo amafaranga? Zirunguka sobizi ze, nzakujyana no kunywa cya gikoma cya special harya. Nshaka inshaka z'ubushishi, urazizi? Amacandwe y'igikeri. Nimba ari n'insya n'iki, ndabikubwira byose neza, ariko ndabishaka byihutirwa. Aka kanya se? Nona. None aha ngaha ubu ngo tuvuga. Ubu Gembira. Ndahita Niba harimo nkutakaza. amafaranga, nkwereke ukuntu Noneho abana bawe urabashyushye. Mbikora. Wowe dondeta nkanda akanyenyeri nonaho. Wowe gira vuba, gira vuba. Kwemeza n'ibintu mfite, ibaze ko nanabyoroye ibyo bintu byose uri kunywa. Uyazi. Genda byoroye, ahubwo we mbwira. Ubundi wowe Kanda sinjya akanyenyeri nkumenya. umbwire. Mbizana ntunyinishe. Ase iyi Uri telefone ihita mukandira uri akanyenyeri. kunkuramo amajwi, Ariko ubundi mbona ute? nkuramo amajwi. Mbona ute? Ikarage turebe Mbese n'indi. mbona ute? Ubu amafaranga niyo yabura yo kuguha wowe? Amafaranga yo kumpa. Ndakuzi. Ayo Naguha n'ibindi. n'ibindi, genda unshakire wowe. Ugumye aho ngaho. Ndababaye, ndababaye, ibaze nabimbonera we. Si ubu baranyuzwa n'iki noneho ninongera kubona umugabo wanjye nkamutunga njyenyine nkamubona, niyo yaba ikimuga akicara nkamubona, amafaranga yo turayafite. Nshaka Njyewe umugabo wanjye. Sinakubwiye do muretse banza. Iki? Mbere yo gukora, dore ngi na Ntabwo njya utabimenya. mwezi, Rero ntabwo njya ibaze mwezi. ubimenya njyewe. Ese ubu? Narakubwiye ngo ibintu byose uko ubishaka niko mba mbifite, fasha. Zana mufashe. Ibi. Si wowe ukoresha? Si ngibi? Birimo. Zana nyine ndebe. Ntabwo nabiguha mbere. N'abatubuzi b'iki gihe noneho reka mubwire. Kameneka. Ntabwo nabiguha mbere, banza. Ndaba nkwaye make yume. Aya. Nyine basuzuma bagasanga ari byo. Kambisubizeyo. Oya, ariko- Kambisubizeyo. Ase umva nyine mubwire se. Mbwira. Nzagutembereza baze se? Uzantembereza. Ndagutembera se? Aya, uri kumbeshya. Ntabwo. Uri kunshuka. Ase nakubeshya na rimwe mu buzima bwawe? Uri kunshuka. Ntabwo nari nakubeshya. Wait, ikaramu. Sawa, ngareka mbe nkukandiye ako kujya kunywa special. Ako kujya kunywa Bubitsemo ngaho umwuko wawe. Aho ujya. Reka mbe nkukandiye gakeya. Nimero yawe se? 8, Sinyifite. Ya, Oya, ndayifite. ni Reka mbikore uhite ubibona. Ariko utandebera umubare w'ibanga kuba uhengereza. Uragira ngo uyavidure. Ntabisoje, telefone se wese hariya. Ndayifite telefone mu rugo. Noneho wowe ukuntu Nasoje. bimeze, ugipfundura bihita biguruka buretse. Nyamara uri kunuburira wa mwana we. Ntabwo njya nubura. Unakamata uri kunywa? Iki? Unakamata, fungua macho wowe. Ubwo utangiye kwa kundi ugira Ndakubwiye umunyamahanga. ngo igifaransa uzanakize. Kamata ni ugufata, uri kumva? Unafungua macho, ntufungure, ntufungure, unafungua macho, uri kumva? Unakamata, unagufungua macho, maze ubundi ukagatwara neza nk'abadiaspora. Akamverope gatwaye neza. Ariko ubu ntabwo nuburiye. Ntabwo njya nubura. Ntabwo ari ubwa mbere. Regardez ici. Iki? Ndakubwiye ngo. Igifaransa, ngiye kuvuga Igifaransa umunsi wose wakira bugacya. We ntufungure, we jyana gutya, ugereyo mushyire, kore ibyo ukora. Gutya. Tahe gutyo. Ese ubundi ugiye kubikoresha iki? Si ubwo ibyo nabyo birakureba kandi. Hey, niba uvanye ahantu ikintu, uba ugomba no kuvuga n'icyo ugiye kugikoresha. Kambanze ngende, umuti nukoraho nzaza nkushimira mutamuna akandi Songera. kantu. Uhita unsohokana. Ibyo gusa se na Nta ya kibazo. groupe yawe yose ndagenda mbishyurire. We nyaruka. Ubundi ubitemo, umva wikarage bukeye. We nyaruka, nyaruka. Muri ako kantu buriya kaka. Sha, ariko ibigoryi biragwira, inziji, inzangi, ibiki byose. Wowe nkutuburiye ubwa mbere, inshuro ya kabiri n'iya gatatu nzagutubura, nzakomeza nyarye maze izo nyasha ugenda ukaraga rimwe nzanakudiborosora, ntabwo bizi he, nzagutuburira bishiduke ntanakudiborosoye. Rero nagutumye wabizanye, wabizanye. Nabizanye ba Akurambere nyakubahwa. Yabizanye, katurebe, turebe bayitonze. Birimo byose, birimo byose, wikwirwa ureba, birimo byose, nabizanye rwose, nabizanye. Wabizanye, bakurambere ngibi. Nizere ariko ko Ngibi. utabeshye, nizere ko utabeshye pe. Ubu se ageze he? Ari nko kuza ko? Humura, humura, ndi kumuzana, ndi kumuzana. Ari kuza, ari kuza. Agera mu rugo basi yaje. Ni umushoferi, ndi kumubona n'imodoka atwaye ndi kuyibona. Ageze he se basi, ageze he? Humura, ntugire ubwoba, abakurambere bari kubikora. Se ubu ntabwo mbeshya koko ubu? Humura, ntugire ubwoba, bakurambere, nta muntu ushidikanya ku bakurambere, nawe, nawe. Yigo, yigo. Nawe, yaje, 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 ndi kumubona. Ese ubu ntabwo mbeshya? Ntugire ubwoba. Ntabwo uri kumbeshya koko? Ntabwo nkubeshya. Uramusanga mu Ntabwo nkubeshya, uramusangayo. Ciramo hano, ciramo hano, ciramo hano, gatatu, gatatu, ongera, ongera nanone, ongera. Ngwino, baruka, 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 ngwino, ngwino, ndamuzanye. Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba. Turahurirayo. Shaba amaze kuntuburira kenshi pe, mbabare nawe ntuntuburire. Nta muntu ushidikanya ku bakurambere. Yego. Ntugire ubwoba, namuzanye. Si umwizere we kuko Imana umwizere. Yondeka, yondeka. Amaze Yondeka. gutuburira Ngwino. kenshi. Baruka, baruka, bakurambere, bakurambere, mumpe igisubizo, mumpe igisubizo. Mwabe mugejejeho. Humura, ntugire ubwoba, bakurambere bagiye kumuvugisha. Bakurambere, bakurambere, bakurambere. Nongere ndebemo, ndebe ibyo yazanye. Nabizanye byose, ni ukuri. Ibyo Byose byose. wazanye. Nabizanye byose pe. Ibi ngibi, ibi. Ese ko bari babimpaye byose? Ibi. Ese uko Ibi. byose nari nabizanye. Dore naho Nari mbahishe. nabizanye byose, ni ukuri, mumbabarire. Dore naho Mumbabarire. mbahishe, dore naho. Abakurambere bararakaye, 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 bararakaye. Zana amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga. Mwamfashije Zana. Ariko ntabwo mutubura nuko. Aya ni amafaranga. Basi. Ibi ngibi, ibi ngibi, ibi ngibi muri kwica umuco. Basi yisigara. Abakurambere bararakaye, bagiye kurakara, bararakaye, bararakaye. Zana amafaranga, genda uzane amafaranga, genda uyizane, genda uyizane, gira vuba, gira.